mwabyumvise mu kanya ibihugu 44 nibyo byakize umukono ku masezerano y'isoko ryisanzuye ibicuruzwa bitakwaho amahoro rihuje ibihugu bya Afrika bikaba byasinywe mu nama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu yaberaga i Kigali mu Rwanda. Nubwo ibihugu byinshi byerekanye ubushake bwo gusangira iryo soko, ibihugu bitari bike byifashe ku ngingo y'urujya n'uruza rw'abantu. Ibihugu bitanu byahisemo kudashyira umukono kuri aya masezerano, ndetse nta nubwo byari byohereje intumwa i Kigali. Umunyamakuru wacu Jean Claude Mwambutsa yakurikiranye uko byagenze mu kanya kashize twavuganye, maze ntangira mubaza abasinye ayo masezerano. Aya masezerano yasinywe koko uyu munsi ku gicamunsi. Aya ni amasezerano ajyanye n'ubuhahirane muri rusange, ariko agabanyije mu bice bitatu. Igice kimwe ni ikirebana n'iri soko riziha amahoro. Iryo soko rikaba ryemejwe n'ibihugu 44 kuri 50 byasinye muri rusange. Ngo haba habayeho igisa no kwifata ku bijyanye n'urujya n'uruza rw'abantu, icyo cyo wakibonye gute? Nibyo zake, urebye ibihugu byihutiye gusinyira iri soko rimwe ritagira amahoro, ariko bigeze ku rwego rwo ku bwisanzure bw'urujya n'uruza rw'abantu, bimwe bisa nk'ibigenda byifata ku buryo kuri ibi 44 byasinyiye isoko, 27 byonyine nibyo byemeye ko urujya n'uruza rwaza, ndetse byemera no kubishyiraho umukono. Nabonye buri muntu uhagarariye igihugu bamuhaga impapuro eshatu zo gusinya, ni ukubera iki? Izo mpapuro eshatu ni ukubera ko amasezerano ubwayo yaragizwe n'ibice bitatu. Igice kimwe ni icy'iryo soko nyine, iryo soko ritarangwaho amahoro, ryari rifite urupapuro rumwe rw'amasezerano, urundi rupapuro rwari rujyanye n'urujya n'uruza rw'abantu, biriya bavuze ko ari free movement of people. Urwa gatatu rwarebanaga n'icyo bise amasezerano ya Kigali, cyangwa se Kigali Declaration, ariyo yavugaga buriya bushake bwa Afurika bwo gukomeza kwiteza imbere bureba icyerekezo cy'umwaka w'2063. Iribyo ibice bitatu bisobanura izo mpapuro eshatu wabonaga basinyaga. Ngo hari n'ibindi bihugu bitasinye na kimwe? Nibyo koko, hari ibihugu bitanu bitasinye na kimwe, ndetse bitari byanohereje intumwa i Kigali. Ibyo bihugu nakubwira ko ari nka Nigeria, yo yari ikomeje kwivuga ko itazaza. Hari Uburundi bwari bwarabitubwiye ko nabwo butazitabira inama ya Kigali. Hari Guinea Bissau, Sierra Leone ndetse na Eritrea. Hari icyavuzwe se kuri ibi bihugu bitasinye amasezerano, cyangwa se byasinye igice cyayo? Umukuru wa Komisiyo ya Afurika Musa Faki Mahamat yavuze ko nubwo ibihugu byinshi byasinye yabishimye, ariko anavuga ko na bike yabitasinye byari bikwiye kongera gutekereza. Avuga ko Afurika aho igeze itakiri iyo gukora buri gihugu gikora nkanyamwigendaho, irebeye ku yindi migabane ngo Afurika nayo ikwiye gukomeza gushaka uko yafatanya nk'uko yabitubwiye. Le monde change. Isi irahinduka. Irahinduka ku muvuduko ukabije kwihuta. Ipiganwa ku ruhando mpuzamahanga rirakaze, ntabwo riha amahirwe abanyantege nke. Muri aya mezi ashize, amasezerano y'ubufatanye ku bihugu bisangiye inyanja ya Pasifika yashyizweho umukono. Ubushinwa bwafashe umugambi ukomeye wo gufasha umugabane wa Afurika, nyuma yaho uyu mugabane umara imyaka myinshi udatera imbere, na nyuma yaho uboneye ubwigenge. Uyu mugabane ufite umwanya muto cyane ku rwego mpuzamahanga. Ubu ibigirwaho impaka ni ukureba ukuntu aya magambo yashyirwa mu bikorwa ngo gushyira hamwe cyangwa se tugashira. Aya ni amagambo yavuzwe na Kwame Nkrumah mu nama yashyizeho uyu muryango nyafurika ya Addis Ababa. Aya masezerano ashyira imbere inyungu z'ubucuruzi, ese abakora uyu mwuga bo bayavugaho iki? Nibyo koko, urebye ukuntu ababikorera ku giti cyabo bari bitabiye aya masezerano, inama yasinya ari benshi, bigaragaza koko ko bayafitemo inyungu. Ndetse bavuga ko urebye ukuntu ibi bihugu byaba bigiye kwishyira hamwe, byatuma habaho icyizere no ku masosiyete y'ubucuruzi y'amahanga akemera kuza gukorana n'ibihugu bya Afurika, kuko babona ko ibihugu bya Afurika bigize isoko rinini. Umunyamakuru
umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'abikorera mu gihugu mu Rwanda yavuze ko ibihugu bimwe amasosiyete y'ubucuruzi abikoreramo yatinyaga kuza muri Afurika kuko atizeraga isoko rirambuye, ariko ubu ngubu akavuga ko mu gihe aya masezerano aba akize mu bikorwa noneho n'ibigo by'ubucuruzi bikomeye byo kugura iyindi migabane byakongera gusohora imari muri Afurika. Uwo ni Ruzibiza Stephen ukuriye urwego rw'abikorera mu Rwanda. Afurika yacuruzaga hagati yayo ku rwego ruri hasi kubera yuko n'ubundi tuzakenera ziriya nganda ziva hanze zageze ku aho zigeze zatinyaga kuza hano kuko zize n'iziza zirareba isoko ryo mu bihugu bibiri bitatu isange ni rito, ariko ubu yamasezerano si isoko riraguka ni rinini, conditions ni zimwe. Ibintu nibikorerwa mu Rwanda igihugu runaka bituranye cyasinye amasezerano kibona yuko ari ibyaturutse mu Rwanda. Jean Claude, ko basinye ubu hagiye gukurikiraho iki? Ya nibyo Jacques, igice gikomeye cyo gusinya cyarangiye, ariko nanone gusinya ntibivuze gushyira mu bikorwa. Ibihugu byose abakuru b'ibihugu bagiye gusubira iwabo, hanyuma ibyasinywe babishyikirize inteko zishinzwe amategeko nizimara kubyiga zikabyemeza, nibwo umukuru w'igihugu azashyiraho umukono ibi bivuzwe bishobora kuba byatangira gushyirwa mu bikorwa.